Ni ku itariki ya 2 Ugushyingo mu 2025 nibwo Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yongeye gutungurana mu gihugu cya Misiri. Yari ari kuganira n'abakongomani batuye muri icyo gihugu cya Misiri, yongera gutungurana avuga ko u Rwanda ngo rukomeje kugenda rushaka uburyo bwo kwiyomekaho igice cy'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri rusange, aho yongeye gushinja u Rwanda bikomeye cyane ko ruri kwiyomekaho uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, cyane cyane ko rwose ngo bashaka no kwiba umutungo kamere wo muri icyo gihugu muri ntara ya Katanga niho yibanze muri rusange. Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo gukomeza kuganira n'abo banyekongo bari mu Misiri batuyeyo, yakomeje kugenda rwose yibasira u Rwanda ku rwego rukomeye cyane ko rwose abenshi bari biteze ko muri ako kanya u Rwanda rwagombaga kugira ibyo ruhita rusubiza nyakubahwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Gusa ntabwo ariko byagenze. Muri kano kanya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ndetse n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Nduhungirehe nibwo tugiye kugaruka ku bisubizo bye, n'ubundi yongeye kugira gutya agasubiza Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ni mu gihe yashize iminsi ibiri yose Tshilombo atangaje iyi nkuru yatunguye benshi cyane, ndetse bigakongera gukoma mu nkokora rwose inzira y'ibiganiro by'amahoro byari birangajwe imbere na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Qatar muri rusange. Ariko kandi ndongera kukwibutsa ko Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo akomeje kugenda ashinja u Rwanda ngo ni ugufasha umutwe wa M23 uyobora ibice byinshi cyane by'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho ashinja uyu mutwe wose ndetse n'abaturage b'abanyamurenge batuye muri ibyo bice ko ari Abanyarwanda, ngo uko u Rwanda rwose ngo rukomeje gushaka uburyo rwiyomekaho ibice by'uburasirazuba bw'igihugu cye. Reka nizimbye mu magambo ngo hereza ikaze muri aya makuru, nawe ureba hasi yanditse subscribe ubundi mpite nkwinjiza muri iyi nkuru ku buryo burambuye. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ndetse n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe yasubije Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo washinje u Rwanda gushaka kwiyomekaho igice cy'igihugu cye, ko ahubwo umuryango we ushaka kwibikaho umutungo kamere wo muri Katanga. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga yongeye gutsindagira rwose iri jambo ryo gushaka kwiba umutungo kamere wo muri Katanga bikorwa n'umuryango wa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, waba umuryango we bwite cyangwa se aho avuka muri rusange. Tshisekedi yashinje u Rwanda uyu mugambi ubwo yaganiraga n'abanyekongo ba mu Misiri ku itariki ya 2 Ugushyingo muri 2025, asobanura ko rwose rushaka igice cy'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo kubera ko gikungahaye cyane ku mabuye y'agaciro, ngo kikagira n'ubutaka burumbuka cyane bigendanye n'ubuhinzi n'ubundi. Minisitiri Nduhungirehe kuri uyu munsi yasubije agira ati niba narakurikiye neza amakuru, ngira ngo umuryango wa Tshisekedi niwe ushaka komeka umutungo kamere wo muri Katanga mu isanduku yawo. Perezida Paul Kagame yagaragaje kenshi ko rwose u Rwanda rutarajwe inshinga n'ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyangwa se umutungo kamere wayo, ahubwo ko rushishikajwe no kubungabunga umutekano warwo, ikaba ari nayo mpamvu rwose rwakajije ingamba z'ubwirinzi ku mupaka, cyane cyane rwose ngira ngo ni ku mupaka uhuza u Rwanda ndetse na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hafi y'ikiyaga cya Kivu muri rusange. Ni muri Werurwe mu mwaka wa 2025 Perezida Paul Kagame yagaragaje ko rwose hari ibigo byinshi cyane byo ku migabane itandukanye byifuza amabuye y'agaciro yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi ko rwose uwakora urutonde rw'ibihugu biyishaka u Rwanda rwaza ku mwanya w'ijana. Ati uramutse urebye neza ku rutonde rw'amagana y'ibyo bigo biri aho ngaho ariho hose, kuva mu Bushinwa, Burayi, Amerika, Canada ndetse n'ibindi, natwe bo mu karere barajwe inshinga n'amabuye y'agaciro yo muri Kongo, u Rwanda rwaza ku mwanya w'ijana, rwaza ku mpera rwose, rwaza inyuma y'ibihugu byose. Kuva mu ntangiriro za 2025 abo mu muryango wa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo barimo umuvandimwe we Christian Tshisekedi bavugwa rwose mu bujura bw'amabuye y'agaciro ya cuivre ndetse na cobalt mu gice cya Katanga, cyane cyane mu ntara ya Lualaba. Umwe mu batuye muri Katanga yagize ati kuva muri 2019 ibintu byabaye bibi cyane. Katanga yabaye isanduku y'amafaranga y'umuryango wa Tshisekedi ukura umutungo muri izi ntara, cyane cyane Lualaba, nyamara ntacyo ushorayo. Imiryango y'ubucuruzi ndetse n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro isobanura ko rwose umuryango wa Tshisekedi wohereje abasirikare barimo abo mu mutwe w'ingabo zirinda abayobozi bakuru Garde Republicaine mu birombe byo muri Katanga, basimbura abari basanzwe babirindira umutekano kugira ngo kuyiba byorohe cyane, kandi rwose ngo uyu muyobozi w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abona uko yiba amabuye y'agaciro byoroshye. Abo muri Katanga bitabaje umunyamategeko Maître Bernard kugira ngo ageze Christian ndetse na bagenzi be mu butabera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu Bubiligi, kubera ko rwose ngo bafite ubwene gihugu bw'ibihugu byombi. Maître Bernard yagize ati rwose duteganya gutanga ikirego muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko kandi no mu Bubiligi, kubera ko abagize uwo muryango bafite ubwene gihugu bw'Ububiligi ndetse n'ubwene gihugu bwa Repubulika
Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu magambo yagize ati nshingiye ku makuru mfite ibimenyetso birimo imibare itandukanye ni ibyaha rwose birimo ruswa ikomeye cyane, kunyereza umutungo ndetse no gukoresha amafaranga mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Minisitiri w'Ubutabera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yitwa Guillaume Ngefa ku itariki ya 28 Ukwakira yatangaje ko Komisiyo ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ishinzwe kurwanya ibinyuranyije n'amategeko mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro CNRFM yakoze iperereza igasanga rwose abasivili barimo abanyamahanga, abasirikare ndetse n'abapolisi barijanditse muri ubu bujura bukomeye cyane bigendanye no gukomeza kwiba amabuye y'agaciro yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uyu muyobozi yasabye ubushinjacyaha ko rwose ngo bwatangira gukurikirana abavugwa muri raporo y'iyi CNRFM hatitawe ku bwenegihugu bafite ndetse n'amapeti bafite mu gisirikare. Icyakoze ntibiramenyekana neza niba rwose abo mu muryango wa Tshisekedi bari kuri urwo rutonde. Ibi ngibi biri kuba mu gihe rwose u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bikomeje kugenda n'ubundi bigira ibiganiro biganisha ku masezerano ya nyuma y'amahoro arambye ni mu karere k'ibiyaga bigari. Ni ibiganiro biyobowe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko kandi n'ubundi bikaba ari ibiganiro bikomoza cyane rwose ku bigendanye n'ubukungu, ibintu bitari byumvikanwaho na gatoya n'impande zombi. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ndetse n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe n'ubundi kandi yari yagaragaje rwose ingingo enye ngo zishimangira ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kurenga ku ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano y'amahoro yasinyiwe Washington DC. Ni mu kiganiro na TV5 Monde, Minisitiri Nduhungirehe yatangaje ko rwose ibiganiro bya Washington ngo bigenda neza, ariko ko ibikorwa bya Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bihabanye cyane n'ibyo biganiro, kuko rwose ngo ikomeje kurenga ku byari byemejwe. Mu bintu bine bikomeje gukoma mu nkokora ibyari byariyemejwe harimo imvugo ngo zibiba cyane urwango zikomeje kuzamuka cyane muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, zikaba ari imvugo ziri kwibasira abatutsi bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Kuba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yarongeye gukorana rwose bya hafi n'abacancuro, imirwano ikaba ikomeje ndetse n'imikoranire n'ingabo z'u Burundi bikaba bigikomeje hagati y'abacancuro, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Burundi ndetse na FDLR, ariko kandi byose bikaba biri kugenda bisukwa mu bice bituwe cyane n'abaturage b'abanyamurenge bo mu bwoko bw'abatutsi. Mu magambo ya Minisitiri Nduhungirehe yagize ati ibiganiro biri kugenda neza i Washington, ariko ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ziracyarenga ku gahenge, zirarasa ibisasu buri munsi. Hari kandi imvugo zibiba urwango zibasira cyane abanyekongo bavuga ikinyarwanda barimo n'abanyamurenge. Minisitiri Nduhungirehe yagaragaje ko rwose Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri gukoresha abacancuro b'abanyamahanga barimo baturutse mu mutwe wa Blackwater ndetse n'ingabo z'u Burundi zirenga ibihumbi 14 n'ingabo zoherejwe mu bice bitandukanye by'intara ya Kivu y'Amajyepfo. Mu yandi magambo yagize ati ikindi abacancuro b'abanyamahanga barimo abanyakolombiya baturutse muri Blackwater bavugwayo cyane rwose. Ibi ni ibinyuranyije n'itegeko mpuzamahanga, kandi abasirikare b'u Burundi barenga ibihumbi 14 binjiye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bateza ikibazo gikomeye cyane, bagota abanyamurenge ku rwego rukomeye cyane. Umunyapolitike Moise Nyarugabo wabaye umudepite muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aherutse gutangaza ko ingabo z'u Burundi zashinze ibigo bya gisirikare birenga 70 mu bice bikikije imidugudu y'abanyamurenge mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ariko kandi ngo zifite n'umugambi wo kubatsemba ku rwego ruri hejuru cyane. Umuryango Mahoro Peace Foundation uharanira uburenganzira bw'abanyamurenge ni ku itariki ya 22 Ukwakira wandikiye umuryango w'abibumbye ndetse n'uw'Afurika yunze ubumwe ibaruwa ifunguye cyane uyisaba gutabara abanyekongo, kuko ngo bigaragara ko rwose mu gihe cya vuba bazakorerwa jenoside noneho yubuye kandi yeruye neza. Ati amakuru yizewe aturuka mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze agaragaza ko rwose FNDB igisirikare cy'u Burundi ikomeje cyane kugota ibice bituwe n'abanyamurenge. Ni mu gihe ihuriro rigota cyane imidugudu myinshi y'abanyamurenge, ibyago byo kubatsemba kurenza ukwabereye muri Gatumba biregereje cyane. Ni ku itariki ya 27 Kamena mu mwaka wa 2025 u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byagiranye amasezerano y'amahoro bibifashijwemo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ni mu ngingo ziyagize harimo gusenya umutwe w'iterabwoba wa FDLR, gukuraho ingamba z'ubwirinzi, gucyura impunzi, ubufatanye mu by'ubukungu ndetse no guhagarika ubushotoranyi hagati y'impande zombi. Minisitiri Nduhungirehe yagaragaje ko rwose Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iri kugerageza kurenga ku ngingo zitandukanye zigize aya masezerano. Minisitiri Nduhungirehe kandi yatangaje ko kuva muri Mutarama uyu mwaka u Rwanda rwakiriye cyane abanyarwanda barenga 5,000 babaga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko ko rwose Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yo idashaka kwakira bene gihugu bayo baba mu Rwanda. Ati ubu ngubu u Rwanda ducumbikiye impunzi z'abanyekongo zirenga 80,000. Ikitubabaza cyane ni uko nubwo impunzi 5,000 z'abanyarwanda zabaga mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zatashye kuva muri Mutarama,
Leta ya Kongo isa n'idashaka kwakira abantu bayo ibihumbi 80 baba mu Rwanda. Minisitiri Nduhungirehe kandi yasobanuye neza ko rwose Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo igishidikanya cyane ku bwenegihugu bw'impunzi z'abanyekongo, ativuga ko rwose itizeye ko ari abanyekongo nyakuri, ahubwo ko bashobora kuba ari abanyarwanda. Mu magambo ye kandi Minisitiri Nduhungirehe yasobanuye ko rwose ibyo byiyongera cyane ku kuba intumwa za Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwo zanze kugirana n'u Rwanda amasezerano y'ubufatanye mu iterambere ry'ubukungu ubwo zari Washington ku itariki ya 3 Ukwakira, ngo zibisabwe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nyamara zari zamaze kwemera ingingo zikubiye mu mushinga w'aya masezerano. Perezida Tshisekedi hari mu bantu bakomeje kugenda babangamira ituze ndetse n'umutekano mu karere k'ibiyaga bigari muri rusange. Umushinga w'aya masezerano ugaragaza ko u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bizafatanya mu nzego zirimo ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, kubaka urugomero rwa Rusizi gatatu, ni mu bucuruzi bwambukiranya umupaka, kubaka ibikorwa remezo bihuza ababituriye, kubungabunga parike ndetse no guteza imbere urwego rw'ubuzima. Minisitiri Nduhungirehe kandi yagaragaje ko rwose u Rwanda rugifite icyizere ko Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo izisubiraho ikemera kugirana n'u Rwanda aya masezerano nk'uko yari yarabyiyemeje ubwo yasinyaga amasezerano y'amahoro mu mezi 4 ashize. Ku itariki ya 10 Ukwakira kandi igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyasohoye itangazo risaba abarwanyi b'umutwe w'iterabwoba wa FDLR kurambika intwaro hasi bakishyikiriza ubutegetsi bw'icyo gihugu cyangwa se ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye MONUSCO, ngo kugira ngo bacyurwe mu Rwanda. Igisirikare gisanzwe gikorana na FDLR cyamenyesheje rwose abarwanyi ko nibatarambika intwaro hasi ngo bazagabwaho ibitero nk'uko amasezerano y'amahoro ya Washington abiteganya. Ashingiye ku nyandiko yemejwe n'abahagarariye ingabo n'inzego z'iperereza rero, mu Kwakira mu 2024 nibwo rwose n'ubundi uru rwego rw'iperereza rwitwa CONOPS n'ubundi muri rusange niho iri tangazo rwose ryahise rihera, n'ubundi basaba rwose gukomeza gusenya, basaba rwose aba barwanya umutwe wa FDLR kurambika intwaro hasi igitaraganya. Minisitiri Nduhungirehe yagaragaje ko itangazo ry'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ngo yaba ari intambwe nziza, ariko ko rwose izasuzumirwa ku musaruro. Ati ariko dukeneye umusaruro, bitabaye ibyo ryaba ari itangazo gusa. Gahunda ya Washington ihamagarira gusenya FDLR mu buryo bufatika, ntago ari amatangazo gusa. Ntibihagije gutanga itangazo rero, ibikorwa bigomba gutangira kubahirizwa. Yasobanuye ko mu gihe ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zisabwa gusenya FDLR, Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo iri guhuza abanyamuryango ba FDLR baba i Burayi, cyane cyane mu Bufaransa, kugira ngo bahungabanye umutekano w'u Rwanda. Amakuru yizewe ahamya ko Perezida Felix Tshisekedi Tshilombo ashaka kubakira ubushobozi FDLR afatanyije n'abanyarwanda baba mu bihugu bitandukanye, ku buryo mu gihe kiri imbere uzaba ushobora gutera u Rwanda ugakuraho ubutegetsi bwarwo. Amasezerano ya Washington asaba ibihugu byombi kwirinda ubushotoranyi kugira ngo ibiganiro biganisha ku mahoro n'iterambere birambye bibe mu mwuka mwiza. Gusa Minisitiri Nduhungirehe yatangaje ko rwose Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo itakozwe ibyo ngibyo, kuko rwose ikomeje kwibasira u Rwanda ku rwego rukomeye cyane, haba mu bitangazamakuru ndetse no mu nama za buri munsi zibera muri icyo gihugu. Minisitiri Nduhungirehe kandi yatanze urugero kuri Perezida Tshisekedi witabiriye inama yiga ku mutekano w'akarere k'ibiyaga bigari yabereye i Paris mu Bufaransa ku itariki ya 30 Ukwakira, aho kugira ngo yibande ku bikorwa by'ubutabazi kuko byari intego nyamukuru y'iyi nama, agahitamo kwibasira cyane u Rwanda. Ati yari gahunda nziza kubera ko yibandaga cyane ku butabazi kandi byari ngombwa. U Rwanda rwagize uruhare mu gushaka ibisubizo kugira ngo ubutabazi bugere mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Byaratubabaje cyane kubera ko Perezida Tshisekedi yifashishije iyi nama ni mu gukwirakwiza ibinyoma bya politike, atanga ibirego bye bihoraho bitagira ishingiro na gatoya. Minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Habimana Dominique yijeje abaturarwanda ko rwose ibibazo ngo bikigaragara mu mitangire ya serivisi hirya no hino mu gihugu ngo bigiye kuvugutirwa umuti nk'imwe mu ngamba zafashwe mu rwego rwo kwegereza ubuyobozi abaturage. Ibi ngibi yabitangaje ubwo hasozwaga umwiherero wahurije hamwe abaguverineri b'intara zose z'igihugu ndetse n'abayobozi b'uturere, baganira cyane ko rwose ku miyoborere yegereye abaturage igamije kubafasha mu iterambere ryabo ndetse no kurandura ubukene bukabije.
N'umwiherero wari umaze iminsi ine ubera mu ishuri rikuru rya gisirikare ririga ko Minisitiri Habimana yavuze ko rwose impinduka zizashyirwa mu bikorwa bijyanye n'icyiciro cya kabiri cya gahunda y'igihugu, ni gahunda yo kwihushitisha iterambere NST2 cyahawe imyaka 5 tugana mu cyerekezo cya 2050. Yagize ati kunoza serivisi bijyanye cyane n'icyerekezo kigari igihugu cyacu gifite, ni mu yindi myaka 25 iri imbere tugana muri 2050, ariko kandi duhereye hafi mu gushyira mu bikorwa intego twiyemeje muri gahunda ya NST2. Yongeyeho kandi ko iyi gahunda yo kwegereza ubuyobozi ndetse n'ubushobozi abaturage ari amahitamo igihugu cyakoze, bituma rwose habaho imiyoborere myiza ndetse n'izindi mpinduka zikomeye cyane zigenda zigaragara. Uyu muyobozi kandi avuga ko nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 guhitamo uburyo bw'imiyoborere butuma umuturage aba ku izingiro rya byose yari amahitamo akwiriye, kuko ngo iyo bisuzumye basanga rwose ngo yaragize uruhare rukomeye cyane mu by'igihugu cyagezeho byose, kubera ko rwose umuturage yashyizwe ku isonga agahabwa umwanya mu gutekereza ndetse no kugira uruhare mu bikorerwa mu Rwanda. Abitabiriye umwiherero basoje bemereje rwose gukomeza gushyira imbaraga mu kunoza imitangire ya serivisi, bahamya ko rwose nk'umuyoboro igihugu cyashyizeho kugira ngo ufashe abaturage bakwiriye kubegera kurushaho, ni mu byiciro bitandukanye, haba abagore, abagabo, abafite ubumuga n'urubyiruko muri rusange, bityo rwose ngo babashe kwibona muri urwo rugendo, kugira ngo amahirwe igihugu cyatanze inzego z'ibanze zibere buri wese umwanya wo kuyakoresha mu kwiteza imbere, atibagiwe n'igihugu cye muri rusange. Nyuma y'imibare y'ubushakashatsi ngarukamwaka ku miyoborere bwakozwe n'urwego rw'igihugu RGB buzwi nka Rwanda Governance Scorecard, bukagaragaza ko rwose guteza imbere imibereho myiza y'abaturage ndetse no kububakira ubushobozi biri ku kigero cya 64.69%. Guverineri w'Intara y'Amajyepfo Kayitesi Alice yavuze ko rwose biri mu byizewe kandi rwose bikaba n'ibiri mu byagezweho, bikazakomeza kugenda bikosoka gake gake. Ingamba zafatiwe muri iyi mwiherero rero zirimo kunoza imitangire ya serivisi harebwa niba rwose bikorwa mu mucyo bigendeye ku bipimo byashyizweho. Ikindi ni uguhuza ibikorwa mu nzego zose, gushyira abaturage ku isonga bakemurirwa ibibazo, ari nako rwose bagira uruhare mu bibakorerwa, ndetse no gushaka ubushobozi bw'ibikorwa bibagenewe, aho amafaranga ava mu misoro azazamuka cyane binyuze mu kongera umubare w'abasora muri rusange. Mwakoze kubana natwe, mukomeze kugubwa neza kandi ibihe byiza kuri mwebwe n'abanyu bose aho muherereye hose hirya no hino ku isi muri rusange.